Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Ugushimwa ugusingizwa dukwiye kubiharira Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Ndahamya kandi nta wundi ukwiye gusengwa mukuri no gusingizwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Ndahamya ko umukunzi wacu wadutumweho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa y'Imana kaba n'umugaragu wayo. Amahoro n'imigisha by'Imana n'ibimusakareho winabiwe n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugera ku munsi w'imperuka. Bakundwa bavandimwe, dukomezanye muri iri somo. Ubushize twari twaganiriye ku kijyanye no kuba Allah subhanahu wa ta'ala yashoboza umugaragu we. Tubona ko gushobozwa, kuba Allah yagushoboza, twabanje kubona ko Allah subhanahu wa ta'ala muri byinshi ugeraho ukwiye kuzirikana ko Allah ari we yagushoboje kubigeraho, atari ubwenge bwawe cyangwa se imitungo ufite, ahubwo habayeho tawfiq, at-tawfiq, habayeho gushobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo ari imbaraga zawe, shububasha bwawe, la hawla wala quwwata illa billah. Nta bubasha, nta n'imbaraga twebwe twigirira nk'abagaragu uretse gushobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Twabiganiriyeho rero, tubona ko hari na bimwe abantu bibeshya ko wenda imitungo bafite, gucuruza business bikagenda, babona n'urwunguko bagira mu byabo, kubyara abana beza n'urushako ruzima bafite, bashobora kwibeshya bakumva ko babigezeho ku mbaraga zabo no ku muhate bagize. Uwo muhate nta wuhakanye, ariko inkunga ya Allah nanone ntabwo dukwiye kuyirengagiza mu byo dukora, mu byo tugeraho no mu byo tubasha kugeraho. Inkunga ya Allah subhanahu wa ta'ala ibihari igihe cyose mu byo dukora, ahubwo twe dutera intambwe tugaragariza Allah ko tumukeneye nawe akadushoboza kugera kuri bya bindi byose tuba twifuza. Twabonye ko rero tawfiq iyo tubisobanura ni ukuba Allah atagutererana, kuko iyo agutereranye ni kimwe mu bihano bye Allah subhanahu wa ta'ala ahanisha aba bandi yanze atifuriza ibyiza n'ingororano z'ijuru. Niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala buruko muzirikana na warakuzirikana. Ngira ngo biranasobanutse mu buryo bworoshye, tutiriwe tujya no mu ngero nyinshi. Ntabwo hakunda iyo umuntu agize umuhate mu kugusanga no kukwereka akagukeneye, ugeraho nawe igituza cyawe kigafunguka ukumva ko umwishimiye wamwakira wamwumva. Ariko na wa wundi wakwihungije utabona kugaragaza ko atanagukeneye mu buzima bwe, nawe ntabwo wamugaragariza kumukeneye. Urwo ni urugero ruto mu bantu hagati yanjye nawe unteze amatwi, hagati yawe unteze amatwi n'undi tutari kumwe muri aka kanya, ariko niba bishoboka hagati y'abantu no kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuko. Allah subhanahu wa ta'ala iyo uteye intambwe umusanga, nawe akwereka ko ari bugufi yawe ndetse akanagushoboza kugera kuri byinshi wifuza kugeraho. Niyo mpamvu rero ushobora kuba watangazwa wenda n'ubushobozi wiyumvamo n'ubwenge bwawe wifitemo, kubera ko wagerageje cyangwa se hari byinshi wagiye urenga bikomeye, ukavuga uti ni ubuhanga nagize, ni ibitekerezo bizima nagize, ni inama nagiriwe zabishoboje, nyamara ukirengagiza uruhare rwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kukurenza ibyo byose no mu kugushoboza kugera kuri ibyo bindi byose uri kuvuga wagezeho. Kubera ko wowe ntacyo uri cyo, uri umugaragu uciriritse wo ku rwego rwo hasi, ntacyo wakigeraho udashobojwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min mu'tazzin bi thabatihi amama ash-shahawat waqa'a yawman fima la yutasawwar. Hano baraduha urugero ku bantu bashobora kumva ko ni abantu biyeguriye Imana, usanga bacira urwa Pilato babandi badakora ibikorwa byiza, bakumva ari abo mu muriro, ariko kuki bariya bameze gutya? Reka mbahe urugero muri surati al-Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala arabwira intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
aramubwira ati wadribu lahum mathala rajulain bahurujero rw'abantu babiri ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'ala baynahuma zarqa ubahurujero rw'abantu babiri twahaye imirima umwe umurima w'umwe muri bombi babiri tuhakwera imiti y'imizabibu iragenda iratohagira iba myiza arangije nyuma yo kuyibona atangira kwikubita mu gatuza no kumva ko yabigezaho ku bushobozi bwe ku mbaraga ze cyangwa se yumva ko ari umutoni kwa Allah subhanahu wa ta'ala atangira kwirata kuri mugenzi wari wararumbije utarejeje mu murima we Allah subhanahu wa ta'ala akomeza muri zo aya ntagatifu aturondorera iyo nkuru kugira ngo itubere inyigisho kuri twebwe duteze amatwi iyo mirongo ya Qur'an wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'ima wa la irudtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba uyu Allah subhanahu wa ta'ala yashoboje kweza mu murima we yageze mu murima watangira kwikomanga mu gatuza atangira kuvuga ati ibi bintu subu haraho byajye uko mbibona gutya bishobora kurumba se bishobora guhomba se ntago mbikeka ko bishobora guhomba atangira no kukina ku mubyimba kuri mugenzi we wari warumbije wari wabuze umusaruro nk'uwo ngowo Allah subhanahu wa ta'ala akomeza tubwira ati uyu mugabo wakinaga ku mubyimba mugenzi we yageze nahavuga ati sinanakeka ko nimperuka izabaho nimperuka sinumva kizabaho ngo nibi byanjye mbibure bigende kandi nanagarutse kwa nyagasani wanjye nzahasanga ingororano zirenze ibingimi mfite marakina ku mubyimba kuri mugenzi we ariko kuko Allah subhanahu wa ta'ala byagenze kuri aba bagabo babiri no kugira ngo bibere isomo kuri twebwe nuko utakikomanga kugatuza kubyo wagezeho ngo nigewe wabigezeho abandi nabaginga abandi ntacyo bashoboye wowe shimira Imana ko yagushoboje kubibona shimira Imana ko yagutoranyije muri benshi atabihaye ariko so ubuhanga n'ubwenge byawe abadan simbaraga z'amaboko yawe abadan hari nabandi bafite izo mbaraga cyangwa bazikurusha Allah tabihaye warukwiye gushimira Imana niyo mpamvu mugenzi we yakinaga ku mubyimba yaramubwiye ati akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula mugabo nubwo nyina ku mubyimba wamaze guhakana nyagasani wawe wumvise ko ari wowe nyiri ubushobozi wigejeje kuri ibi byose bituma uhakana nyagasani wawe we wakuremye mu gitaka hanyuma abandi nkawe barema mu ntanga hanyuma arabatunganya mu babagabo bameze gutya walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah aramubwiye ati nyamara buri ubwo winjiraga mu murima wawe ukabubona utoshye iyo uvuga uti ma sha Allah mbega ibyiza nyagasani yampundagajeho la quwwata illa billah imbaraga singe zanje sinange wishoboje kugera kuri ibi ngibi ni Allah subhanahu wa ta'ala wabingejejeho urumva ko uwo yakinaga ku mubyimba yamugiriye inama aramubwira ati nyamuneka iyo winjira mu murima wawe ukavuga uti mbega ibyiza nyagasani yampundagajeho masha Allah la quwwata illa billah niyo mpamvu wagera ku rwunguko rukomeye yuvuga uti masha Allah la quwwata illa billah Allah nagushoboza kugera ku ntego za byinshi gutsinda byinshi kurenga ibigeragezo byinshi ntuzashyira imbere ubujyanjye wakoresheje ibirenga kuko hari nubwo uri kubukoresha ntibukugeze ku byo wagezeho ntuzashyira imbere ubwenge wakoresheje kugira ngo ugere kuri ibyo kuko hari nubwo uri kuzikoresha wenda hari n'abandi bazikoresheje ntibabigereho niyo mpamvu ukwiye gutangarira ibyo wagezeho uvuga uti masha Allah mbega ibyiza Allah yampaye la quwwata illa billah nta mbaraga jye nishoboreye jye ndi ana abdun da'if jye ndi umugaragu uciriritse uwo munyantege nke bityo ugushobozwa ni ukwa Allah subhanahu wa ta'ala uru ni uru rugero tubona muri surati al-kahf ariko uko byarangiye kuri wa muntu wari
wejeje umurima utohagiye imiti ibiti by'imizabibu n'ibindi byose Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira mu mpera z'iyo nkuru muri surati al-kahf aratubwira ati byarangiye fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada. Allah subhanahu wa ta'ala yaje guteza wa murima w'ikiza kiraza gikuraho wa murima w'utohagiye na bya biti byari byiza yishimiraga buca yikubita mu biganza avuga ati ya laytani lam ushrik bi rabbi ahada. Mbega mbega kaga mbega makuba kuki nabangikanyije nyagasani wanjye, iyo ntabangikanya nyagasani wanjye ubwo nikomangaga mu gatuza nkumva ko ibyo nagezeho nabigezeho ku bwanjye atari ugushobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ari ibeshya rero cyane umuntu uzumva ko hari ibyo agezeho abandi batabonye atangire kubakina ku mubyimba, yumve ko yabigezeho ku mbaraga ze, yumve ko yabigezeho ku bwenge bwe, yumve ko yabigezeho kubera byinshi arusha abandi imitungo n'ibindi runaka tutarondora. Aha rero ni isomo ku wariwe wese kumugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala byinshi ageraho abishobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, byinshi abona muri iyi si ni Allah ubimushoboza, si imbaraga ze, si ubujyanja bwe, si ubuhanga bwe, kuko Allah atagushoboje nta n'icyo ushobora kugeraho muvandimwe mu Islam. N'undi wariwe wese unteze amatwi muri aka kanya, ngiki cy'isomo ryacu ryibanze ubushize rinagemije gushimangira no gucengeza no mu somo ryacu ry'uyu munsi. Fata'lam alla najata wala najaha laka illa bita'alluqika bihablillahi ta'ala hablu rahmatihi wa tawfiqi. Niyo mpamvu ukwiye kuzirikana muvandimwe mu Islam na unteze amatwi muri aka kanya ko kurokoka kwawe byinshi warokotse, imitego yawe nyinshi y'abanzi warenze ntabwo wabirenzeho ku bujyanja bwawe. Intsinzi runaka Allah yaguhaye kugeraho, yaba ariyo mu mashuri mu masomo niba wiga, yaba ariyo kunguka muri business zitandukanye urimo, yaba ariyo gusigara mu kazi abandi birukanwa ukaba ari we wasigaye muvandimwe mu Islam utazibeshya, ntabwo wabigezeho ku bwawe. Si imbaraga zawe nubwo wenda wazishyizemo, si amafaranga yawe nubwo wenda wayashyizemo, si amashuri yawe nubwo wenda yagizemo uruhare, ariko yo yonyine ntacyo yari kukugezaho iyo udashobozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kugera no ku ngabo zari ku rugamba kugiye cy'intumwa y'Imana, intumwa y'Imana irabwirwa muri ghazwatu badri muri surati al-anfal. Allah subhanahu wa ta'ala yibutsa intumwa y'Imana ngo itirara kuko yavuyeyo yo n'abasangirangendo bayo n'abayisilamu bari kumwe batsinze urwo rugamba. Allah subhanahu wa ta'ala arabibutsa kugira batirara ngo bikomange mu gatuza bumve ko babigezeho ku bwabo. Wama ramayta idh ramayt walakinna Allah rama. Yewe ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabo muri kumwe n'igihe mwateraga icumu burya, mu yindi tafsiri bakavuga ko ari umucanga intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yateye mu maso y'ingabo z'abahakanyi, kirya gihe wabikoraga icumu wateraga ugahamya mu cyico cy'umwanzi mwarwanaga, igihe wariteraga ntuzibwire ko ari imbaraga zawe z'amaboko zariteye, walakinna Allah rama, ahubwo ni Allah subhanahu wa ta'ala wagushobozaga gutera mu cyico. Niyo mpamvu uramenye utazikubita mu gatuza, we ntacyo uri cyo utazaba nka Qalun. Qalun twamuganiriyeho mu isomo ryashize, tubona ko nawe yikomanze mu gatuza atangira no gusuzugura no kunyega abandi badafite nk'ibyo afite, atangira kubona ko ari umuntu w'igitangaza. Ariko uko byarangiye, kubera ko iryo jambo ubwaryo ari ubuhakanyi, Allah yaje kumworeka mworekana n'ibye kugira ngo bibere isomo abandi bose babibonaga banifuzaga nk'ibyo yarafite. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun anna Allah, batangiye kuvuga bati babandi bifuzaga nk'ibyo Qalun yari afite, bamaze kubona ibibaye uburyo ubutaka bumize umutingito waje
akazi ubutaka bukamurengera bukanarengera imitungo ye batangira kuvuga bati mbega ukuntu twibeshyaga twumva ko ibi bintu ari byo byiza ari wo mukiro ari bwo bukungu ari byo buri wese yifuza kuba yageraho niyo mpamvu rero muvandimwe mu Islam nawe unteza amatwi umushishikarize kutikomanga mu gatuza byinshi ugeraho bishobozwa na Allah urubyaro ubona urushobozwa na Allah hari benshi Allah ya ataruhaye utazabakina ku mubyimba nkuko twumvise iriya nkuru muri surati al-kahf ngo wumve ko hari byinshi wabarushije hari technique wakoresheje akazi waruriho hari ubujanja wakoresheje bo bwananiye bityo bigatuma batagera nkuko byufite umva kari Allah wagushoboje umva kari Allah subhanahu wa ta'ala uguha kugera kuri byinshi bitandukanye ugeraho mu buzima bwawe ntabwo nasoze iri somo ntagaragaje asbabu tawfiq wal khudlan zimwe mu mpamvu zatuma Allah agushoboza kugera ku byo ushaka kugeraho cyangwa se akaba yaguterana ntaguha inkunga ye ntagutabare ngo ugere ku byo wifuza kugeraho duhere kuri asbabu tawfiq impamvu zo gushobozwa no kumvira Allah subhanahu wa ta'ala no kugera ku byiza no kubona ibyiza bitandukanye zimwe mu mpamvu zabyo ni nk'ibintu bine nshaka ko mbabwiraho muri aka kanya icya mbere aliftiqar wal inkisar wat tadarru' wa izharu al haja ila Allah subhanahu wa ta'ala nuko wumva kuri umugaragu nuko wumva ko wicishije bugufi nuko wumva ko ibyo ugezeho bikongerera gushimira Allah subhanahu wa ta'ala ntagari ku bwanjye masha Allah la quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah umva kuri umugaragu umva ko nyiri bigega nyiri umwami w'abamari we wakugabiye ntiwumve ko wamugeze hejuru ntiwumve ko wamwibagiwe wamutereranye bityo niwicisha bugufi kandi ukamugaragariza ko igihe cyose umukeneye wicishije bugufi imbere ye Allah subhanahu wa ta'ala azagushoboza no kugera kuri byinshi birenze ibyo ngibyo yakugeshoboje kugeraho izharul hajati wal maskana kwereka ko Allah umukeneye adakwiye kugutererana na rimwe n'umunsi n'umwe ntacyo wagera utari kumwe na Allah subhanahu wa ta'ala nicyo cya mbere mu mpamvu zituma Allah gushoboza akavuga ati uyu mugaragu wanjye aracyankeneye ntabwo ndyarya muri ibada arangaragariza ko akinkeneye niyo mpamvu dukwiye gusaba Allah subhanahu wa ta'ala iduwa kenshi ubusabe bwacu kenshi tukabuhozaho muri gahunda zacu zitandukanye waba ugiye gushaka riziki ukava mu rugo uti bismillah tawakkaltu ala Allah waba ugeze icyo ubonye uti alhamdulillah byinshi ugashimira Allah subhanahu wa ta'ala ukamwereka ko umukeneye ariko igihe uzikubita mu gatuza uzikomanga mu gatuza ukaba nka qalun biroroshye kuri Allah subhanahu wa ta'ala niba teranabikora ni Allah ukigufitiye impuhwe ariko cyangwa se impuhwe za burera bawe ariko kuba yakugira nka qalun biroroshye cyangwa se nubwo atatuma ubutaka bukumira ariko imitungo wiratanaga uyu munsi ikagushiraho amashuri wiratanaga ibyo wize ukabyibagirwa ugasigara uri umweho mu muhanda uri umusazi ingero murazifite bavandimwe b'Islam inzu waratiraga abantu ugasanga ejo n'ubundi wiratanaga mu nguzanyo z'abandi z'amabanki ejo ugasanga banki iraje irayigurishije usigaye ukodesha byinshi byinshi ingero nyinshi amasomo menshi dufite bavandimwe b'Islam dukwiye gukuramo amasomo akomeye garagariza Allah kukimukeneye kuri umukene ko ntacyo wagera utamufite nawe azagushoboza kugera no kubirenza ibyo ngibyo bivuze ngo no kumugaragira ntabukwiye gutandukana nabyo icya kabiri shukurullahi ala jami'il ahwal waba wahashukaronka waba wahashye ntiwuronke gashimira Allah subhanahu wa ta'ala wowe wabashije gusohoka hari n'abadabasha gusohoka mu mazu yabo batunzwe no gutega ibiganza nuko n'abagenzi babo n'abaturanyi babo none wowe Allah subhanahu wa ta'ala aracyaguha mushimire uyu munsi ndaronsa alhamdulillah ntacyo nabonye alhamdulillah kwa gushimira kwawe kenshi Allah subhanahu wa ta'ala bizaba impamvu yukakuba bugufi agushoboze no kugera ku bindi bitandukanye icya gatatu al imanu sadiqu billahi ta'ala
ukwemeranya ko kutarimo uburyarya tugomba kwemeramo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tumwemere by'ukuri, Allah twimuryarya muri ibadat, twimwemera by'amahushuka, twimugaragira kuko abandi turi kumwe tubonye bari kumugaragira. Allah tumwemere by'ukuri nta buryarya, tumugaragarize ko ari we twemeye twahisemo nta buryarya muvandimwe mu Islam. Benshi bemera Allah ku ndimi zabo no ku magambo yabo, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Iki ni ikimenyetso kigaragaza indyarya abavandimwe ba Islam, za zindi zivuga ku ndimi zazo ibitavuye ku mitima yazo. Twiba nk'abo bavandimwe ba Islam, twemere Allah by'ukuri, twere kuryarya Imana, twere kwishushanya imbere y'abantu nkaho tudafite uwo twemeye twahisemo, kandi gushimisha no kugira ngo adukorere ibyiza bitandukanye. Cyane muri asbabu tawfiq ni al-ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala kumwegurira ibyacu byose, kumva ko tubikoze kubera we, kumva ko tubikoze kubera Allah n'ishimwe rye gusa. Uwo mfashije numve ko mufashije kubera Allah, icyo nkoze numve ko nkikoze kubera Allah, gusari numve ko nsayi kubera Allah, gusoma Qurani numve ko mbikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala, gusaba dua numve ko mbikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo niyo ikhlas, kwegurira Allah subhanahu wa ta'ala ibyacu, kuba abanyakuri muri ibada dukora. Ntitwumve ko tuzikorera abantu cyangwa se ishimwe ry'abantu no gushimwa n'uwo ari we wese, uretse gushaka gusa no guharanira gusa gushimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Twimukiye kuri asbabul khuzlan, ku mpamvu zo gutereranwa, ari nazo dusoreza isomo ryacu. Impamvu zatuma Allah gutererana, ntagushoboze kumugandukira by'ukuri, ntagushoboze kumwumvira by'ukuri, nazo ndaganiraho izigera kuri eshanu. Ni nyinshi ariko muri aka kanya wenda reka tuvuge kuri eshanu nazo twihuse. Icya mbere ni kufuru ni'ma, ni uguhakana inema Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye. Nkuriya mugabo twabonye muri surati al-kahfi, inkuru y'abagabo babiri bari bafite imirima, uriya wikomangaga mu gatuza akina ku mubyimba uwarumbije, yarahakanye Allah wamushoboje kugera kuri ibyo, ntashoboza uriya kubigeraho. Niyo mpamvu kufuru ni'ma, kuba umuhakanyi w'inema za Allah subhanahu wa ta'ala, kutemera inema Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye, kumva ko wazigezeho ku bwawe no ku mbaraga zawe, nabyo ni imwe mu mpamvu zo kuba Allah yakwambura ibyo yaguhaye. Nk'uko yabigenje kuri uriya mugabo muri surati al-kahf, yaje kumwambura imirima ye, bityo bucya ibiza byiraye mu mirima ye abura na kimwe atoragura, asigara yimyiza imoso. Nawe inema za Allah yaguhaye nuzihakana, ukamuhakana, ukatangira kwikomanga mu gatuza wumva ko wazigezeho ku bwawe, Allah biroroshye cyane, n'ingero ni nyinshi kuba yabikwambura, ejo tukakubona uri nk'abandi bose. Niba ushaka rero ko inema Allah yaguhaye zihoraho, mushimire, hora umushimira, ururimi rwawe ntiruzatandukane no gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Icya kabiri, al-kibru, kwibona. Qalun byagaragaye mu nkuru muri surati al-kahf, y'abagabo babiri bari bafite imirima, naho byagaragaye buriya bwibone no gukina ku mubyimba kuri mugenzi we, no gukina ku mubyimba bafi abo Allah tahaye, byaba impamvu y'uko Allah gutererana akanakwambura ibyo yaguhaye. Icya gatatu ni al-ma'asi, gukora ibyaha. Nabyo muvandimwe mu Islam, ibyo ukora, aho ugenda, intambwe utera, mu byo urimo byose, wibuka amategeko ya Allah, ugerageze kuyitwararika. Ibyo yagutegetse ubikurikize, ibyo yakubujije ubigendere kure. Ariko nukomeza kugendera mu byaha, hari benshi Allah ashoboza agaha imitungo, akumva ko kugira ngo yinezeze ari uko yajya kuyamarira mu kabari no kuyasengerera abandi, cyangwa no kwinjira abagore n'inkumi ashatse akazinjiza uko ashatse, no mu gukora ibyaha. Ibi ni imwe mu mpamvu namwe mufite ingero z'abantu batandukanye bari batunze, ubu batagitunze, ni imwe mu mpamvu zo kwamburwa ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yari yaraguhaye. Icya kane, rafdul haqqi awwal wa wurudihi ala al-qalb, kutemera ukuri, guhinyura ukuri, guhinyura ukuri weretswe, guhinyura ukuri uhawe, nabyo Allah subhanahu wa ta'ala
asho yari impamvu yuko agutererana ntanagushoboze kugera kubyo yari yaragushoboje kugeraho. Icya nyuma ni al-kufru bil haqqi ba'da atinaqihi, guhakana nyuma yuko wari waremeye ukamumuhakanyi, wemeye Allah ari kuza kumuhakana, nabyo byaba impamvu yuko Allah atakomeza kubana nawe kuko aramuhakanye, bityo no kugushoboza kwe ntabwo ashobora kugushoboza kuko wamuhakanye. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. اللهم لا تكلنا إلى أحد ولا تحوجنا إلى أحد واغننا عن كل أحد، يا من إليه المستند وعليه المعتمد، وهو الواحد الفرد الصمد، لا شريك له ولا ولد. خذ بأيدينا من الضلال إلى الرشد، ونجنا من كل ضيق ونكد. يفعل الله ما يشاء بقدرته، ويحكم ما يريد بعزته، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. تزاكم زبتاها مبين دي بغاني روناندي مصومو أزاكوري كرا إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.